Yesi ni EM Sports na imaje kwagira ko tugiye gushaka bamwe mu banyamakuru cyangwa se abakunzi b'ikipe ya igihugu u Rwanda Amavubi kugira ngo tubashe kumva byinshi uburyo babona uno umukino twakiriye Sheikh ngira ngo muramuzi assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah meze ne alhamdulillah Yesi ni bibazo bice cyane kubyerekeye ikipe y'igihugu muri hano mwitabiriye imyito kuri mwebwe abantu basanzwe bakurikira umupira w'amaguru ni ikipe y'igihugu muyibona gute ishobora kwitwara gute ku mukino wa Benin tugiye mu mibare kugira ngo iyo qualification ibonetse haracyasigaye imikino ine ibiri ahangaha iracyahari n'ibiri hanze ubwo rero tugiye kwataka umukino wa gatatu ni imyaka 20 ishize ikipe y'igihugu itabona ayo mahirwe cyangwa se itajya guhatana kuri fete continentale turi mu itsinda navuga ko ryakinika kuko twarayibonye iruhande rwa duhanganye na Nigeria abakinnyi benshi aba bataka Nigeria kuba na tatu iraya regreta tubona inota rimwe natwe nk'amavubu ni nk'ukuntu twaregreta amanota atatu tutafashe muri Libya nuko umupira ugenda ariko mbivugishije ukuri nuko umukino wa Benin ngiye gutsindwa simbibona mu gihe turimo twitegura neza turimo tubona abandi bakinnyi bashobora kudufasha ngiyewe ndajya mu mibare cyane ntiriwe mvuga ngo mu mukino nyirizina niba ushaka kwikarifya kugira ngo ukomeze ujya muri kuruse nakwifuza ko ikipe minimum ikipe y'uwo amavumi muri ikintu ibiri yabona amanota ane akiyongera kuri abiri akaba amanota atandatu usigaje imikino ibiri hano mu rugo ngira ngo iyo mibare yabifatika cyane kuko amanota icumi turimo turareba ko ikipe ibona qualification so ndabona turi mu nzira kubera ko Nigeria nta muntu utayitinya muri iri yatsinda kuyikora inota rimwe na avantage ni ibyishimo nkeka ko ku basore b'amavubi siritu moraruma ukwitwara rero nta kundi ngira ngo match nziza twabonye mu mavubi ni match ikipe y'igihugu yagikina na Benin siritware ya Benin kandi ikipe irakinira hanze ngiye numva hari icyizere gishoboka ko ikipe y'igihugu yabona resulta uko byagenda kose ukomeje ku kintu cyo kuvuga ko harimo nk'abakinnyi bashya twagiye tubona n'icyo kintu nakubaza umutoza w'igihugu ikipe y'igihugu amavubi hari abakinnyi ari guhamagara bashyashya hari nabo nk'abaniseti bara ntago baherukaga gukina aniseti yaramaze igihe adakina ariko birangiye bamuhamagaye arandi bakinnyi bashyashya bakina hanze y'u Rwanda ariko ukabona ko ni guhamagara abakinnyi batari baherutse gukina cyangwa se gukinisha abandi bari bahari urabona ari byo bitanga imbaraga ku musaruro w'amavubi iratanga imbaraga kubera ko ikipe y'igihugu amavubi nk'uko bivuze ni ikibazo cyiza abakinnyi basatira ntabwo dufite benshi ubwo rero ugize amahirwe uwo wabona ntabwo wamwirengeza cyane cyane aturuka hirya ntabwo nzi situation ya ni seti 100% ariko ku makuru naje kumenya nuko yatangiye gukina n'umukino muri weekend ngo yarakinye reba hakina Aniseti arakina mu mugongo w'umwataka Aniseti arakina mu mpande kubyeke talent ntago nabizu yaza wenda nasigara amenya physiquement ameza ati niba umutoza arakurikiranya akamenya ko physiquement yagarutse bitewe na hakina n'umwanya kinamo nge muntu ntago byari bibi akiyongera kuri uyu nguyu waganira n'itangazamakuru Marvin ukina n'umukinnyi watubwiye ko akina mu mpande ibumoso n'iburyo n'umukinnyi ukina usatira n'umukinnyi ukina mu cyiciro navuga ko kiruta bimwe mu byiciro byinshi muri Afrika yaramaze iminsi afite ikibazo cy'imvune yasabye uruhushya umutoza kugira ngo aze hakiri kare ariko akakubwira ko ameze neza kandi turimo turabibona ko nta test physique yamutsinze n'impamvu umutoza yamuhamagaye abo ni abakinnyi babiri biyongera kuko turari dusanzwe dufite nge numva ari inyungu ni inyungu kuko ikipe y'igihugu akakanya muri iyi campaign ni imikino ibiri n'igitego kimwe niba ntibeshye so ubwo urumva rero ko mu minota 180 igitego kimwe biracyari bikeya so abantu rero bakeneye ibitego kugira ngo byibuze batsine match nanone kuba bafite ubufite n'ibisubizo byinshi kuri bench ni cyiza kumutoza rero aho byakomeye rero ngira ngo wabitabaza
ni byiza ahubwo tubonye nabandi benshi kubujya ahubwo duziga turubaza ese kuki kanaka bamusize kana turuka hanze icyo ngicyo angira ngo twaba turi mu murongo mwiza ni ibintu tutamenyereye nyeka ko hari cyo byazatanga mu isiri imbere she muranyemerera ikibazo cy'anyuma tugaruke kuri championa nta kibazo yese turagaruka ku ikipe ya Lyon Sport ndetse n'ikipe ya PSG bafite umukino uzabahuza ngira ngo nimba bitarahinduka ku itariki 19 mwakurikiranye umukino wahuje ikipe ya APR ndetse na Etincelles mukurikiranye indi mikino ya Lyon Sport yagiye ikina ubwo tatangiye neza inganya n'andi makipe ariko urabona ko ikipe ya Lyon Sport iri kuzamuka ndetse n'ikipe ya APR makuru ahari bivuga ko itaramenyerana kugira ngo babashe kuba batsinda nkuko twabonye ku mukino wa Etincelles batagiye amanota inota rimwe kuri Etincelles kuri APR nago umuntu yavuga ko ari byiza umukino wa apeni ikipe ya Lyon Sport na makipe umaze kubona urabona ari umukino umeze gute uzabameze gute ku bakinnyi wabashije kureba bose ku mpande zombi uzabameze gute ikibazo cya mbere cyangwa se ikintu umuntu mbere yakwibaza umuvandimwe kati bito ahindukije ino kamera ye Lyon Sport na APR baheruka gukinira hano ino nyubako idahari Lyon Sport na APR baheruka gukinira hano 2019 aperitsi na Lyon Sport itego biri kubusa ndakeka ko uyu mukino buri wese utegereje ahangaha icyo nicyo kintu cyambere mu bibaza ndakeka ko ku bayobozi b'ama equipe uhereye ku ikipe izakira kwakirira ahangaha bivuze furusi turi hanze y'ikibuga twakirira ahangaha kuri Lyon Sport bivuze miliyoni nyinshi kenisi yarazibonye Lyon Sport yazibura yakiriye apeli ese noneho aya makipe agiye guhura noneho kugira ngo ubone niyo furusi amakipe agiye guhura mu buhe buzima APR ifite umujinya june ya mbere atakaje abiri Lyon Sport morale yazamutse waze wa baraza wa Merudi mechi mbiri mfururizo dutsinda iyi navuga nk'umureye noneho byari byose publique yazahanga ibihumbi birenga 30 byazahanga Roger uri kuzebora inzuba cyuwo hari ahantu byakora muri kese hari ikintu byagomfura byinshi turifuza kubona uwo mukino nanone mu kibuga mere ku ikipe izakira Lyon Sport ibibazo byose Lyon Sport yahuye nabyo ariko nyega ko mu kibuga derby ni derby derby irakinwa derby barayitsina ntikintu nyega ko ni ikipe ishobora kureba ikipe ishobora kureba APR mu maso kuko naha ngahangira ngo mu bitabara byarangiye ari 0-0 ariko mu ngubo ya ikipe yose aruzuye nyega ko Lyon Sport kuri public Lyon Sport ku izina yareba APR mu maso bagakina ngiye kuri APR navuga ko ku rupapuro APR wayiha amahirwe kuko ifite abakinnyi bakomeye ivuye mu mikino mpuzamahanga aho yashoboye no kuvuga ngo yageze kuri finale ya Sekafa si amakipe menshi yareba piramide akayibanza igitego buri munsi umva ko urwego rwabo rwarazamutse bitewe n'abakinnyi bazamutse rero turifuza kubona uwo mukino tubonye ubu ngubu shampiyona igitangira ni igipimo cyiza ku makipe yose uko shampiyona izarengera ariko nanone na ambiance ku gikorwa remezo gishimishije dushimira cyane cyane mushimi wa rais wabigize mu ruhare kugira ngo tubone igikorwa remezo nk'iki ngiki ngushimire cyane shaka kuba meko tuganira eh murakoze cyane Yes ngayo ngo rero twaganiraga na Sheikh kugira ngo atubwire byinshi kuri uno mukino kuri ikipe y'igihugu Amavubi ndetse kandi atubwiye na byinshi ku mukino zahoze ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Lyon Sport championnat nigaruka murabizi ko bamwe bari mu myitozo abandi bari hano mu ikipe y'igihugu ubwo championnat nigaruka tuzareba umukino zahoze ikipe ya Lyon Sport ndetse n'ikipe ya APR wumbise rero byinshi kuri iyo mikino yombi yaba kuri Bene ndetse no ku Mavubi yitegura kugenda ku munsi w'ejo ubwo rero kuri EM Sport make sure ko koze subscribe kugira ngo ibintu byose ujye ubireba gatanu kuri gatanu ciao ciao na utaha